Mbanje kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Amazina Live, kuba mudukurikirana igiciro kinini ndabibashimira cyane. Njye mwumva kandi ugiye kubagezaho iki kiganiro ndi Yvonne. Uyu munsi nabateguriye izina ryiza cyane kandi rigezweho rihabwa umwana w'umukobwa, ariryo Glory cyangwa Gloria. Reka turebere hamwe ubusobanuro bw'izina Glory, ibyo bakunda ndetse n'ibyo banga, zimwe mu ntege nke zabo ndetse n'imbaraga zabo. Niba ari ubwa mbere ubonye iyi videwo, nagusaba gukora subscribe kugira ngo ntujye ucikwa n'ibi biganiro. Nguhaye ikaze. Glory bisobanura icyubahiro, ikuzo, ubwiza buhebuje n'umucyo ukomeye. Mu busobanuro bwimbitse, Glory bisobanura ikimenyetso cy'umuntu ufite agaciro gakomeye mu bandi, ashimwa kandi akubahwa bitewe n'ibyo akora. Ashobora kuba ikirango cy'intsinzi n'uburanga bw'ubuzima. Rigaragaza umuntu ufite umucyo uzana ibyishimo n'icyizere. Glory rikomoka ku ijambo ry'Igitaliyani gloria, gloria bikaba bisobanura ikuzo n'icyubahiro cy'umuntu cyangwa cy'Imana. Ryakoreshejwe cyane mu myemerere ya Gikristo, nyuma riza guhinduka ijambo ry'Icyongereza glory. Reka turebere hamwe mu byo ba Glory bakunda. Ba Glory bakunda gushimwa no kubaha. Ba Glory bakunda kuba aba mbere mu bintu bakora, gutsinda no kugera ku ntego zabo. Ba Glory kandi bakunda kugaragara neza mu bandi. Bakunda gutanga ubufasha no gutuma abandi bishima. Ba Glory nanone bakunda ubuzima bufite urumuri n'amahirwe. Reka turebere hamwe noneho ibyo ba Glory banga. Ba Glory banga gusuzugurwa cyangwa kutitabwaho. Ba Glory nanone bakunda kuba mu buzima butagira iterambere. Ba Glory banga gutsindwa cyangwa gucibwa inyuma. Ba Glory nanone banga abantu babaganiriza nabi no kutabaha agaciro bagombwa. Ba Glory banga kuba abantu batitaweho cyangwa batabona umucyo. Zimwe mu mbaraga zabo cyangwa ubushobozi bwabo, ba Glory bafite kwigirira icyizere gikomeye, ni abantu bashobora kuba abayobozi beza, bagira charisma ikurura abandi, bakunda gukora cyane kugira ngo batsinde. Ba Glory nanone bafite imbaraga zo kugira inzozi nini kandi bagerageza kuzigeraho, bashobora kuba ibyitegererezo mu bandi. Zimwe mu ntege nke zabo, ba Glory bashobora kugira kwishyira hejuru cyane, bakiyemera birenze. Bakenera kwitabwaho cyane, ntibabasha kwemera vuba iyo batsinzwe. Rimwe na rimwe bashobora kurakara vuba iyo batitaweho. Ba Glory bashobora gukora ibintu bigambiriye gushimwa gusa. Mu buryo bwimbitse, Glory ni izina rikomeye cyane rifite uburemere bw'ubwiza, rigaragaza intsinzi, icyubahiro n'umucyo w'ubuzima. Rikwiriye umuntu wifuza kuba umuntu ukomeye, ukundwa kandi wubahwa. Ubusobanuro bw'izina Glory ntaho burangiriye. Niba wakunze iyi video, nagusaba gukora subscribe, share, like ndetse na comment kugira ntujye ucikwa n'ibi biganiro. Ba Glory, mukomeze kugira ibihe byiza, ndabakunda cyane, murakoze.